Tour du Rwanda 2020 yazanye udushya twinshi mu mihanda twese cyane ku mihanda bazakoresha nuko inzira ya mbere ku itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri bazava kuri Kigali Arena bazenguruka Kimironko hanyuma bazakora iyo ntera y'ibirometero 114 hanyuma ku kigendana na etape ya kabiri ni Kigali Huye 125 25 babyuke bajye bafata inzira ya Huye Rusizi ku 142 hanyuma ku itariki 26 nibwo bazakora urugendo rwa Rusizi Rubavu urugendo runini cyane muri iyi turu ya 2022 bizaba bifite kilometero 226 ndetse na metero 300 hanyuma tariki 27 bave i Rubavu bajye i Musanze kuri kilometero 84.7 hanyuma bave ku itariki 28 bajye aho yitwa i Musanze bave Musanze bajya mu karere ka Muhanga kuri metero 123 hanyuma 29 ubwo hazaba ari kuwa gatandatu nibwo bazaba bava aho bazajya muri Kigali Kigali bakora icyitwa time trial nibwo rero bazaba bavuga bati ku cyumweru reka dusoze aho bazava Kigali kuri Expo Ground Gikondo bajya irebero ku irebero rero urugendo ruzafite kilometero 89.3 n'urugendo ruzava kuri Kigali Expo Ground bagere kuri Rwandex bamanuka rompo ya Mukanogo bagere Cirque Sportif bazamuke muri buturo igikondo bazamuke ku mapaveyire bagirebero hanyuma bagire inyamirambo kuri ku murongo bazaba basorizaho nubundi kuko niho bazaba basorizaho nyuma bakomeza inyamirambo go ni Cirque bazazenguruka bavinyamirambo inyamirambo kuri station SP Tapis Rouge Kimisagara Nyabugogo Kitikinyoni Nouvelle Route umuhanda mu bagera ku Kitikinyoni bahite bakata bivuga ngo bazajya kimisi bazagira ivinyamirambo manuka kimisagara Nyabugogo bace giti kinyoni bameze nk'abamere nk'abajya giti kinyoni none bagira kuri muhanda mushya kuzamukana Ruveje hanyuma mu Kigali bazamukuye mu Kigali yose hanyuma bajya kuri Stade Regional de Nyamirambo bamanuka Tapis Rouge kimisagara bace bajya kimisagara bakate bahite ibumoso bahite baza kuri kwa mutwe nogera kwa mutwe bace kuri gereza Pakope bace kuri Yamaha bace ku Kinamba bace bace Puaru bace ku Mukanogo Cirque Sportif mbura buturo Gikondo bahite basoreza ku irebero bazenguruke inshuro ebyiri hanyuma rero ikindi mpinduka cyangwa se andi makuru twabwira kuri Tour du Rwanda 2020 nuko ubwo Ferguson ndetse n'abategura Tour du Rwanda bose bari kuri Kim Hotel kuri wa kane bavuze ko amakipe 16 arimo 18 na 5 yamaze kumenyekana ariko rimwe imwe ikazaga izamenyekana mu kwa 12 cyangwa se mu Kuboza niyo azaba yitabira iri siganwa rizaba riba ku nshuro ya 12 amakipe yo gorera zitabira ni Team Rwanda ni ikipe y'igihugu Rwanda Cameroon Algeria Ethiopia Eritrea na Belgique mu gihe andi makipe ari Benediction yo mu Rwanda by Sikasar yo muri Angola Protach yo muri Afrika y'Epfo Biked muri Jama mu Budage Vino Astana Motors yo muri Kazakhstan ikina mu mira y'ikudusi bone twaye hakaza Derico Marseille yo mu France hakaza Team Novo Nordisk muri Amerika Androni Giocattoli yo bayita Androni Giocattoli yo muri Tariana Direct Energy yo mu France na Israel Cycling Team ngiye abantu bose barahizi ijya yitabiriye umwaka ushize hanyuma Tour du Rwanda 2022 ikazaba iri ku gipimo cya kabiri n'igice kimwe ikaba ari inshuro ya kabiri giye kuba iri kuri kabiri n'igice kimwe iheruka ari ya kabiri n'igice kimwe twawe na Mera Wikudusa hanyuma ingengo y'imari nuko ari miliyoni 600 ni hagati ya miliyoni 350 ndetse na miliyoni 700 hanyuma rero izindi twakita impinduka zabaye nuko mayo jone cyangwa se umwambaro w'umuhondo utazongera kuba ugaragaraho ibirango bya Minisport cyangwa se Ministeri ya Sport kuko Imabore Bayingana yavuze ko bagiye bumvikana bakavuga ko byaba byiza abateje imbere icyayo cy'u Rwanda nibwo rero mayo jone cyangwa se uzajya wambara umwenda w'umuhondo utazajya hagaragaraho Minisport cyangwa se Ministeri ya Sport uzajya hagaragaraho Rwanda ti rero niyo izaba igaragara kuri mayo jone hanyuma rero utwaye etape azajya yambara umwenda wa Skol hanyuma mayo jone cyangwa se uyoboye isiganwa cyangwa se uwa mbere ku rutonde rusange yambare Rwanda ti hanyuma uwazamutse neza kurusha abandi yambare Cogebank hanyuma Station SP na afite sprint intermediate cyangwa se
abafite umuvuduko cyangwa se imbaduko kuhatambika ariko hari na station USP hanyuma Meyer Jeune cyangwa se umukinnyi ukiri muto yambare Prime Insurance Company Limited Visit Rwanda izambarwa n'umukinnyi wagaragaje guhatana cyane mu gihe umunyafrika mwiza azajyambara imwambaro wa Rwanda ya hanyuma Meyer Rwanda cyangwa se umunyarwanda mwiza yambare Gorilla Games hanyuma ikipe nziza yambare Inyange Industries hanyuma rero turi Rwanda nkuko bimeze ubu ngubu nuko ikipe cyangwa se abakinnyi baheruka kuyitwara kuva 2009 nuko nkuko bigaragara ku rutonde cyangwa se ku rubuga rwa Wikipedia rwa turi Rwanda nuko mu mwaka 2009 ubwo yabaga ku nshuro ya mbere yamenywa na UCI yatwawe n'uwo bita Adil Jiru umunyamaroc hanyuma umunyaritrea Daniel Tekermanot yitwara 2011 yitwarwa na Kelly Jen w'umunyamerika hanyuma uwitwa Daryl Lee umunya South Africa cyangwa South Africa yepfo yitwara abo bita Deran Gibrestone mu South Africa yitwara 2013 Valest Lesenga yaregukanye 2015 Jean Bosco Nsengimana aregukana 2016 uwitwa Valence Lesenga arongera aregukana Joseph Aliruya hano muri 2017 nabwo yaregukanye 2018 Samuel Mugisha arayegukana ubwo yari kiri kabe n'ice biri mu gemero y'Kudusi yakoze amateka yo kuyitwara ku nshuro ya mbere ari kabiri n'igice ikintu gituze ko rero uyu y'Kudusi agomba kugaruka mu Rwanda kuko azaba ari kumwe n'ikipe ya Astana yahari ya muri Kazakhstan